Ejo bundi se wari uri kumbwira ko mama agiye kuba umumotari. Ntabwo usigaye wumva imvugo cyadukanye ngo zanda gaswi. Boga reka ikintu umereze cyangwa nkuraburize. Urabona mbaye iki se? Ko yiriwe uko byagenze wagiye umpa amahoro. Mbese ko mbona wasamye mbwira ubundi ko mara bitagushimishije bite? Ni ishyari? Sha nta shyari rwose, urabizi ko mushatse nta muburo. Nkubwize ukuri uko nkuzi uvuye kurwana. Ibi nibyo andasigaye nkorera. Narabiketse ariko. Sinaba nkubutsera. Chere wana ntabwo mu actress mwiza, ura ntabwo mu kinya filime mwiza. Siko nasigaye mbona abantu babikina nanjye nkabona nabishobora. So ni kureba mu maso? Twese winjira utambwi. Babaretse nonge ndaje. Sha ugira vuba vuza tugane kuri kaka business. Nsanga reka nonge. Ciao. Ariko Imana irihangana kweri. Nk'ubu nkawe uvuye kweri. Ese ko manuka niba gutyo utavuga? So umugore umwubise sanziza ubusa. Umugore gukubisa kuziza ubusa? Aguhoye iki? Ngo nuko nende gukina amakarita n'umwana. Ibyo gusa bigatuma gukubita? Maramote ngiye numvaga nshaka kujya kumurega. Hano hano tugende kumunyereka. Umva nkubwire Keriya mwana wanjye, kuba nguhana ntabwo ari uko mba nkwanze, mba nshaka kugira ngo utajya mu kaga. Ndabyumva mama, gusa uriya muhungu niwe wabitangiye. Gute se? Ntukemere ko hari umuntu ukinisha ubwonko bwawe, sibyo? Ndabyumva mama, ariko si iki? Ngaho mbwira. Sonia! Sonia! Ngwino hano. Cyo nkubaze. Niko. Mama wariye ko namushatse kuva kare nkamubura muri nabyo. Mama rero, mama nabonye yabyutse atari tayari. Niba ari uko yabyukiye mu mayoga simbizi. Ahubwo se ko mura nawe utari tayari. Cyangwa nawe ayo mayoga usigaye uyanywa? Oya papa, kiragiye nzinywa zikandya mu nda nahise nzireka. Usibye ko naje gusanga atari n'ibintu byanjye. Siko nsomaho nkahita nsinda. Kuki? Usomaho ugahita usinda wowe? Nyine nazinyweye kera mpita nsinda. Menye rero ko amayoga atari meza ku bana. Rero kuretse no ku bana n'abantu bakuru burya amayoga ntabwo ari meza. Nese kuki bakomeza kuyanywa kandi atari byiza? Umva mu bintu byinshi meza amafaranga yanjye kandi. Ariko gukura akagagiza ubwo bivere njya gusajije mu mutwe amafaranga baby tuza. Turi ikibyo byose mereza amafaranga yanjye ni ikibazo twinshi. Umaveni ndaziguhereza. Wanaziterega no mu nzira ukagenda. None ngo wacyuje umutwe ngo veni. Nyibwe icyo nshaka kumenya. Andi mwamenye gute? Uko mwamenyanye? Wowe mwamenyanye ute? Mani, wimvuna mu mutwe. Mbwira wona andi mwamenye gute? Ndakubwiye ngo uko mwamenyanye mpereza ibyanjye. Etse reka nkumaze ubundi ko mbona wandakariye. Aho nta bucyaka ko mukunda, humura ntabwo mukunda. Nuko abaye unyihambiraho gusa. Humura nawe ntagukunda. Ariko uramukunda umva nkubwire. Humuka baby. Ntago anda gukunda na rimwe. Wahumutse ko ari wowe wahomye, humuka nawe ntagukunda. Mpereza amafaranga yanjye nigendere. Mani, nabwiye ngo humuka andi ntagukunda. Igihe faranga agiye komeza no kunesha n'umutwe. Allô? Oui. Eh. Ni poa tu. Meze fresh nawe. Eh. Ngwinde ngo jeri nkarasaza ariko sinabikubwiye ariko ibintu nshaka. Mfasha mani azayampa mani bitarenze kino cyumweru tu. Mu kanya turahuye ahubwo arambwira ngo abirimo tu. Mfasha nzakurabura mani, nzakurabura mva, nzakurabura ngure agacupa. Uzi azi ngo tuzakora ubu kwibaza. Reka ntabwo ubwo bwenge ntabwo mfite. Ngo iki ni sawa ngaho we bapadiri. Powa ntari bimana. Nibicamo tunzahita nkubwira tu nkurabura wese uzi kuri umuntu wanjye tu. Powa. Sawa nawe umunsi mwiza. Come closer, baby come closer, baby baby come closer. Ese papa kutambwira kubera icyo abantu bakuru bakomeza kunywa inzoga kandi babizi ko ari mbi? Buri uko umuntu agenda akura agenda ahura n'ibibazo byinshi bitandukanye, hakaba rero nabibwira ko uko umuntu anywa inzoga ariko kugabanya ibibazo. Ntabwo nari mbizi ko ariyo mpamvu bazinywa, gusa njyewe niyo nakura ntabwo nzazinywa. Abakobwa bahura n'ibibazo byinshi ndetse cyane bitandukanye. Nk'urugero hariho kuba umukobwa yataha, ibaza umukobwa yatashye yasinze yahura n'abagizi ba nabi, yewe bakaba bamufata ku ngufu bakamutera inda. Ibaze rero nkayo baguteye inda waza umbwira ko uwo mwana wamukuye he? Twumva ari hatari, niyo mpamvu umuntu agomba kwifatira umwanzuro. Usibye ko n'ahazaza h'umuntu niho haba ari ingenzi kandi niho uba ugomba kuhitegurira. Nturabona se nk'abasaza barinda izamu kandi bashaje? Njya mbabona baba barakoresheje ubusore bwabo bakabukoresha nabi, ugasanga nk'imirimo wagakoze uri mutoya utangiye kuyikora none ushaje. Manu uyu nguyu niko mada uyu mwana uramuzi? Ndamuzi na musanzi wanjye kare. Hanyuma umukorera iki? Umva nasanze ari gukina n'umwana wanjye amakarita y'amafaranga, ndumirwa bose ndabahana. Niko byagenze? Niko byagenze ariko umwana we niwe wanshutse. Agushuka se umukobwa agushuka ati? Va imbere genda ndagusanga mu rugo ndakubwira.